Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda bakunze radio nyinde basuhuje muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radio nkingi musari mu Bubiligi muri studio nkuko mubibona natumiye David Himbara umunyarwanda akaba muri Canada David Himbara ni impuguke mu byerekeye by'ubukungu afitemo impamyabushobozi y'ikirenga doctorat ubu ngubu akaba ari umwarimu muri za universite ariko cyane cyane namuhamagaye kugira ngo mumaze ibibazo byerekeranye n'ubukungu kubera ko yabaye umujyanama wa Perezida Kagame mu byerekeye iby'ubukungu David Himbara twavuganye ambwira ko atavuga ikinyarwanda rimwe na rimwe hari bimucika ariko nahoze nseka kubera ko yigeze kumpa ikiganiro ambwira ko yavukiye mu mahanga ndetse ko yahunze urenga nka gatatu cyangwa kane yambwiye ko sekuruza yahunze ku rucunshu ibya rucunshu bigarutse baje arongera ahunga Musinga amumereye nabi Musinga avuyeho bagarutse arongera ahunga revolusiyo y'abahutu yahoze nsetse rero ati n'ubu narongeye impunga ya FPR Inkotanyi murumva rero ni impunzi ikomeye cyane David Himbara wiriwe murabona neza niyita ndi professional refugee ndi professional refugee eh professional refugee umunzi w'umunyamwuga aho ngo ubunzi wabugize umwuga yes absolutely David Himbara rero nagutelefoniye kubera ko mu kinyamakuru cyawe cya Medium kuna kwandikamo waranditse uravuga uti Kagame u Rwanda yarushoye mu myenda rutazavamo ariko iyo nkuru ndetse n'ikinyamakuru cyitwa igihe kandi ubundi kijya kiyishodekera kuri leta nacyo cyagezeho kisa naho bigiteye ubwoba ku buryo mu nyandiko yabo yo ku itariki ya 7 kwezi kwa 12 baranditse ngo umwenda w'igihugu ugeze kuri 71% by'umusaruro mbumbe ngo indi myaka bizagenda bite David Himbara nk'umuntu uhugiye mu by'ubukungu kandi wabaye umujyanama wa Perezida Kagame ibyo uriya mwenda ubisobanura ute okay reka dutangirire mu myaka ya kuva igihumbi na kabiri kugera kuri 2009 nibwo ibihugu bikize byafashe gahunda yo kugabanya imyenda ku bihugu bikennye ubwo ngubu u Rwanda rwari rufite umwenda wa $1.6 billion ayo nangahe mu kinyarwanda ni ukuvuga biliyoni imwe na miliyari 600 amadolari ubwo rero ni ukuvuga ko yarutaga uwo mwenda warutaga ubukungu buva mu Rwanda mu mwaka mbese ni kurya icyo udafite ni ukuvuga ko ubukungu bwose buteranye bw'u Rwanda ari amafaranga yararenzeho so niyo rero tuvuga ngo ubwo ngubwo umwenda wari 119% of GDP mbese uwo mwenda wari urenze ubukungu bw'u Rwanda 119% noneho rero u Rwanda barukuriyeho umwenda wa $1.4 billion noneho rero u Rwanda ni ukuvuga ko basigaranye umwenda mutoya cyane mbese wa miliyoni 467 million niwo wasigaye basigaranye gusa miliyoni 467 noneho rero GDP debt GDP yaraguye yavuye ku 190 noneho igera kuri 19% ndabibona warabyanditse muri nkuru yawe wavuze ko byavuye ku 119% y'umwenda bigera kuri 19% noneho rero ubu ngubu nyakubahwa umutware w'u Rwanda General Paul Kagame ya accumulating umwenda ubu ngubu ugeze kuri $7.4 billion nukuvuga ko ubwo ngubwo debt GDP yari 19 ubu none yarazamutse igeze kuri 80 urumva nyine bari baramusigiye ibintu umwenda ungana na 19 by'umutungo w'igihugu none bigeze kuri 80% none se iyo myenda iva hehe cyane cyane uriya muntu wa uriya General Paul Kagame ni ba bandi
ukuntu wumva development ni ibintu ureba namaso ntabwo ari byo wumva ntabwo ari biteza imbere umuntu ahubwo bashaka ibintu bya impact ubu mbese iyo igihugu itera imbere urabibona ntabwo ari ibintu utekereza ni uko wabyumva ugomba gushyiraho ibintu abantu bareba byo kwirata byo gutaka ntabwo ari ukubishora nko muri education y'abana nangwa se muri health you know abashaka ibintu umuntu abantu bareba ushaka kuvuga ko ashyiraho ibintu by'umurimbo mbese byo kugira ngo abantu babirebe avuge ngo niwe ni Singapore ya Afrika babireba so rero imyenda myinshi imyinshi cyane iri muri Rwanda ya kugura indege kugira ngo indege nini zijye i Burayi zijye muri China zijye hose muri Afurika rero ubwo ngubwo zose zirirwa zijyaho hose ariko ziba zirimo ubusa so rero aya mafaranga yayo ziguze no kuguma ngo zigume zigenda nta bapasenge zigira niyo itwara amafaranga menshi buri mwaka icyo ni icya mbere icya kabiri ni iriya nyine Kigali Convention Center yatwaye miliyoni 400 million yes miliyoni 400 z'amadolari hanyuma rero hazamo n'ibindi ariko iriya Convention Center Professor Himbara umanza no kuyubaka byarateje ingorane abambere bayubatse byarabananiye bashaka abandi nabyo bagiye yubatswe n'abantu benshi nabyo byatumye igira igihombo cyinshi ngira gutegihombo niyo mpamvu nyine niyo mpamvu nibyo byazanye izo nguzanyo byari byarabananiye noneho babitangiriramo ubundi bushya so harimo rero n'ibindi nk'iriya za Kigali Arena aho akorera basketball n'iriya Bugesera Airport niho naho ngaho aya mafaranga ya 7.4 billion yavuye y'imyenda ariko se David Himbara gukurikira Kigali Basket Arena ni ahantu hateye ubwoba ndetse usanga ari ibintu wamugana iby'umurimbo ariko cyane cyane ndagira ngo nkubaze kuri New Bugesera International Airport cya kibuga cya Bugesera ko kimaze iminsi kirubakwa kizubakwa kigamije iki bagumye bacyubaka bagerageza bagashaka bacyubaka ntibumvikane bagashwana none ubu ni Qatar government ya Qatar niyo yaguze 60% yaguze 60% bya Rwanda no ubu ngo nayo yaguze na Rwanda Airso niyo igiye kubyubaka so anyway imyenda rero ni Rwanda Air Kigali Convention Center na Bugesera n'ibyo bya basketball ni ibintu nk'ibyo ngibyo nyine by'umurimbo bashaka ngo umuntu wese arebe ariko se bishoboka bite ko wanditse ko mu kwezi kwa munani k'uyu mwaka Kagame ngo bongeye kumuha ideni rya miliyoni 620 kandi ubwo ni umwenda uzamuka ugeze kuri 80% by'umutungo w'igihugu iyo ngiyo aravuga ngo arazikeneye kugira ngo ekonomi yongere izamuke bashyire basipeninge muri ekonomi kuko covid yarayishwanyuje bashaka mbese new investment kuko private investment ntabwo zinjira mu Rwanda ubungubu abashoramari bo hanze ubundi nko ku mwaka Rwanda yajyaga ibona nka 300 million foreign investment miliyoni 300 ubu none yaraguye igera kuri nko kuri 130 million ya yageze kuri miliyoni imwe no 130 ni ijana miliyoni ijana rero ni makeya cyane ubundi bihugu nka bya Uganda na za Kenya na za Tanzania bo n'ubungubu babona nka 1 billion dollars investment ya urumva ko baracyari muri za miliyari imwe na miliyoni 600 so rero Rwanda zaraguye kabisa bigeze kuri 130 million byaraguye ubungubu ahubwo amafaranga yinjira mu Rwanda cyane kurusha na foreign investment
na yawe na yanje twebwe bari bari muri diaspora twohereza amafaranga mu mwaka ushize twohereje miliyoni arenze 200 aya ngaya twohereza yo gufasha ufite nka muna wawe wananiwe yes. kwiga cyangwa se ufasha wananiwe kurya ufite inzara ayo ngaya yageze muri miliyoni 200 z'amadolari eh ubu turusha foreign investors nitwe dutunze kagame turusha aba batera nkunga baje gushora imari mu Rwanda nitwe dusigaye dushora imari mu Rwanda rero yes ariko rero izaki nyine zijya mu bantu ntabwo zijya mu bintu byo kwirara eh ariko ayo mafaranga nyine urumva abanyabo bayashora mu bukungu wa mugani nuko bitajya muri byo kwirata ngo reka niwateye Kigali Convention Center cyangwa bira byo gukinira mu basket ni ibintu wa mugani bitagize icyo bimaze ariko wa mugani ukumva ngo nta mashuri ahari ngo nta baganga bahari ugasanga wa mugani ari ibintu by'umurato ariko se David Himbara kwabaye umujyanama mu by'ubukungu wa Perezida Kagame biriya bintu byo ku mu Rwanda hari abandi bantu bize nabonye ministre wa economy uri Auziyeri umuntu wize uri iteka banke nasionale yarize kubera iki batabona ko ibyo bintu iyo myenda kukiba yemera bakavuga bati convention center ntabwo iri mu bintu prioritaire no kuvuga ibintu igihugu gikeneye muri abo bantu bose bakikije Perezida Kagame habara n'umubwira bati ibi ngibi ntabwo ari ngombwa ibyo bintu urumva byashoboka muri dictatorship dictators bacu ntabwo bumva bose kuva na kera ni one man show utangiye kuri independence n'amakosa menshi bagenda bakora dictators bacu ariko bose ni kimwe ntabwo bumva ntabwo babaha advice ntabwo ntagwa nk'inge none se buriya nta muntu wabwiraga Kayibanda ati nyabura izi impunzi nizidataha zizaba ikibazo ataske nakinani waramubwiraga ati rero ntugume kwica abantu ba Gitarama slow down kandi naziriya mpunzi nizidataha zizaba ikibazo atoya ati nta butaka buhaba Kagame rero nawe umuramubura ariko nyako of course tuzi njyewe mvuga ko abakuriyetinze abaje kuvanaho Hutu power ni bariya banegerekitinze ngo ntibazaza bari mu mahanga kubera kutumva uyu rero nawe wambwira uti se iyi myenda ujyamo kubaka convention center ntabwo kugura indege nta bantu bayigendamo byurumva ihangane watinya kubwira dictator ya kwica nangwa akagufunga nanjye wari advisor we najyaga mvuga ngo excuse me sir advise me how I can advise you ukamubwira ngo nakubwira ukuntu wamugira inama yifuza yes amakosa ashyira azana ibibazo mu Rwanda aturuka nyine kuri iyo mpamvu dictators ntabwo bumva abajyanama babo baba bari abantu babo ba families nangwa you know nangwa nyine supporters batari objective so rero niho impamvu bigira ingaruka niho impamvu u Rwanda ruguma muri crisis permanent crisis buriya twavuga ko bimwe mu byo wapfuye na Kagame ruko amubwiza ukuri rwose hari specific hari n'ikintu twapfuye hari ubwo yaje mu nama aravuga ngo ashaka ko u Rwanda economic growth yo muri 2008 ngo izabe 11%
ive kuri zero nibicanye migere kuri 11 none ubundi economic growth kugira ngo umenye yariyo nyine ugomba gukora research ukareba export ukareba import ukareba mbese you know agriculture industry nine niho imibare iva eh kugira ngo ubare uko ubukungu buzamuka urebe ibya ubuhinzi inganda bise ubukungu bwose buva mu gihugu eh hanyuma rero we yaraje ravuga ngo arashaka ko twandika mu byazamutse by 11% yari ku 11%. Eh none ngewe ndaceceka abandi baremera none rero aravuga ati se wowe kuki ntacyo uvuga nti ngewe rero akazi kanjye ni ukuguha facts wazemera utazemera ako ibyo ni ibyawe ariko ngewe nkuha facts nkuha ibyavuye muri research ibyo rero 11% ntabwo bishoboka kuvuga tu ubukungu buzazamuka 11% uti ntibishoboka yes ubwo ngo byo byare muri 2008 turi ya mwaka world economy yari imeze nabi yose mu 2009 ubwo twari mu 2009 ariko twari twavugaga ku byaze 2008 niho nabwo ntabwo bishoboka noneho rero ati wambwa uri inde ati ndana kwirukanya kandi kukwirukana so kuvuga ngo haraho zajye uguma hazajya nkutegeka ibyo ushaka ubwo ngubwo rero family yanjye ntabwo njye nigeze nyigaruka ntabwo yegeze inyizera mu Rwanda yabaga South Africa buri December narataha kubasura kuri Christmas holidays eh kuri noheli mu kwezi kwa 12 bayireke muri Afrika y'ubwo byango eh ubwo rero nibwo nasubiyeyo ndabahamagara nti nyakubaha goodbye wagiye gusura umuryango wawe ntiwagarukura mu ihoro uti urabeho yego yamahe yewe ntabwo yoroshye wambwa none se kuravuga uti abantu bose baba abanyarwanda ntibagiye babwirwa ngo bumva ari Kayibanda ari Habyarimana ari Kagame uwo muzimu wabafashe tuzawugire dute ngewe uko mbireba unfortunately natwe biturimo aho niho problem iri nk'umututsi kugira ngo akuritike rugimu y'abatutsi biramuna ntabwo arabyanga niyo mpamvu avuga ngo my regime is better than yours ati ni yacu ati ngoma ni yacu no muhutu nawe ati no the my dictator is better than yours ngomba guprotectinga rugimu yanjye rero until ko abanyarwanda baba free muri ibyo bya tribal dictatorship no ukareba leader ko afite responsibility yaba nubwo yaba avuye in another planet agomba kuba leader wowe urashaka kuvuga ko umuntu utegeka agomba kuba umuntu urebera igihugu cyose atarebye iby'ubwoko niyo yaba bavuye mu ari ikimanuka yes so problem rero ntabwo ari leader gusa ni twebwe twese tusaba gukurikira nk'inka ariko uyu nguyu nizera ko we ntatoranya ubugome ari abatutsi ari abahutu bose arabakubita bose yari abamaze nibwira wenda ko hazavamo leso none abantu bagashishoza bati batari ko se uyu nguyu reba abantu bazanye bavanye muri Uganda bose yari abamaze n'abahutu yari abamaze ati noneho rero reka turebe leadership tuve dushake leader tudahereye ubwoko
duherere dushake leader uri quality leader ukunda igihugu utikuba yes iyo aho niyo problem iri mu gihugu that's the problem dufite iriya philosophy my dictator is better than yours yera tumaze eh kintu cyo kuvuga ngo ibintu ni yacu kandi nabavuga ngo ni yabo Yo, buriya se abaturage ku ngoma ya Habyarimana bari kwisuka bari abaturage bisuka buriya hari abantu bibwira ngo wow ngo regime ya Kagame ni abatutsi ubu ngo abatutsi barakize abatutsi barakize ngo barakize no It's a big lie. Boss, you have a massage. Never generous. I'm rotating a mumujuru to meet a general without army, without generals. Boss, I'm rotating a mumujuru. Buria, Baria Batuam, Tarabos, and Ugos, Babashaka Guhunga goes to be a Uganda Barashes. No, but I come over by Jim and I be grabbing at yours. Nuko babuze aho nyiro barahunze Kagame Yee no reze Kagame yaragiye afata hekta 45 urumva mu bantu badafite ubutaka na naho bashira inka zabo aragenda afata 45 hectares ubwo se urumva umutusi zamukunda ari Problem mu Rwanda ntago ari dictatorship ni twebwe tudikurikira it's you and I that is where the problem is ariko se professeur David Himbara reka tugaruke kuri by'umwenda wanzure wakwanzura ubwira urubyiruko iki kuko iriya myenda mu rubyiruko ruzayishyura urubyiruko ruri mu Rwanda ruzayishyura urubyiruko rwo mu Rwanda warubwira iki kugira ngo ako kaga kari imbere kabategereje bagerageze kugahagarika ngewe icyo nabwira mu Nyarwanda ari umusaza ari umusore I have one mfite advice bagira inama educate yourself niyo problem ntabwo turi educated abantu ntabwo tuve muri iriya mentere cyo gukurikira rugimuze nk'intama that's what the problem is tujijuke ntidukurikire ubutegetsi nk'inama bise basigaye bavuga ngo ducane ku maso aho ngaho ujye ubaza n'umunyarwanda even your friend kugira ngo urebe nk'umuntu usoma no gusoma ntabwo dusoma ntitwandika buriya njye muza buri muntu one of the powerful books cyanditswe ku Rwanda mu myaka in the last 10 years ni kiriya gitabo cya Rusesabagina buriya how many Rwandans basomye nka kiriya gitabo cya Rusesabagina uzagenda uparerezwe zero kandi that book is powerful nibyo ngibyo tuvuga byo gukurikira regimes nka sheep nawe urabivuga ni uvuga ko abatutsi n'abahutu ntabwo twari twagira genuine conversation zero kuko abagenda bandika history y'u Rwanda ni victors kayimana aragera akandikisha Habyarimana akandikisha Kagame akandikisha ariko rero genuine history yanditswe n'abantu people amateka nyayo
Ninde susoma uzabaze how many people have read that book cyarusasaba. You will be surprised. None se tuzazijuka dute tudasoma. Kugira ngo wumve n'abantu bazi history y'u Rwanda. Nibakeya bakurikira propaganda ya regimes. Icyambere rero first of all ntabwo Rwanda ruza bano kuri ibyo by'amafaranga. No even ntabwo rwose kiriya gihugu kizatungana tutajijutse. That's what the problem is. Bizadufata imyaka ariko. Yes. None se twajijuka dute kandi nko mu Rwanda bajijuka bate kandi mu burenzi nk'ubu ngubu abana basigaye barangiza batazi barangiza wa gatandatu batazi kwandika no gusoma. Niyo politiki igenderewe kugira ngo abantu batajijuka bagume muri icyo gitugu. No, ariko rero education yawe itangirira kuri wowe. Itangirira kuri nje. First of all, ugire encouraging abanyarwanda go in the mirror wirebe. Wibas. Look at you in the mirror. Do I know Rwanda? Do I really know Rwanda? Twitangiriyeho no muri diaspora. Diaspora se ubu bose bamwe ntibaba birirwa baramye Kagame bateranizing abatamukurikira. Batera ubwo batamukurikira. So ntabwo rero no mu Rwanda rero nubwo you know it is difficult, yes. Ibihugu byinshi biri difficult as well. Ariko rero culture begins at home. Culture begins at home. Ngenda byumva. Ariko Professor David Himbara reka kuvuga no gutaruka nari nagize ngo n'ubundi nzagushaka nkubaze. Ejo bundi ndashaka kukubaza ku kantu gatoya kugira ngo turangize k'Abanyamerika n'u Rwanda. Iyi leta ya Joe Biden hari ukuntu wagira ngo ishaka gufata irindi koni. Numvise uriya Samantha Power utegeka USAID avuga abwira abanyaburayi hano ugaherutse Burusera ati ukomeza gufasha Kagame kandi ari umunyagitugu ndetse mboniriya nama Joe Biden yakoresheje yerekeranye demokarasi ataratumiye Kagame kandi arangije ati tuzafatira ibihano abantu bose batubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu ndetse na uriya secretaire d'etat ministre w'ububanyi n'amahanga Blinken nawe yaravuze ati hari ibihugu bihindura itegeko nshinga ngo bikomeze byiyamamaze. Ese usanga u Rwanda basa naho barimo baratunga urutoki. Ese iryo sesengura ryanjye ni ryo koko Amerika yaba irimo itunga urutoki u Rwanda mu mikoranire yabo? Ibyo mpora mbyandikaho ngira ngo ndaza kukohereza my blog. Ndaza kubikoherereza ariko iyi government ya Biden ntabwo ari warm to the regime at all. Ntabwo philosophy yayo ni democracy nk'uko bivuze ntabwo bari invited. Naho yagiye ahura n'abandi ba presidents so far ntabwo yari ahura na Kagame. He has avoided Kagame. Ndaza kukohereza right. Yes, ndaza kukohereza blog. Yes, it's true. Nabo ngereza baragenda bakonje. Yes, absolutely. Ariko rero nanone again ibyo hanze nibyo hanze ibyo Rwanda nibyo Rwanda. Nta bantu bazaduhindura Rwanda, it's you and me. It's you and me. Biriya bya help. Biriya it can help. Ariko they won't do the work. You are work. Azufasha ariko akazi ko guhindura ibintu nitwe kareba. Yes, na political party yanyu. You have to do some homework. I remember Gose, it was my pleasure to join you in Mwari Mufite convention some time back. Yes, I'm going to meet you. So we have to do more of that. That is how we must do it. Nukuzavirenga.
Ewe ntabwo byoroshye professeur Himbara rero kankureke urakoze cyane kuba wabonetse kamuhi umwanya kuri radio inkingi reka ngusezereho urakoze cyane okay goodbye but god bless goodbye merci.